Noneho agahuru k'intuza kashobotse nyuma yo kwishongora, akitakataka, agahindura icyakaka, akanatuka umugabo we, akamujujubya, akanafata ngo n'impeta yamwambitse ngo y'agaciro akayiseseka muri toilette, ngo arayishyinguye igende imusanga ahari. Jackie w'ihabara, Jackie w'indangamirwa, ubu yaba yamaze kugera muri RIB sayizi, ubu ngubu yaguye muri rwagakoco. Niho RIB yamusanze, ibimutaye muri yombi ahagana mu ma 3:50. Ubu Jackie ari mu maboko ya RIB. I Nyamirambo, iyi nkuru abantu benshi bari batarayimenya. Ni nyuma y'umuburo umaze igihe kinini cyane uburirwa Jackie, Jackie akanga kumva. Jackie n'amagambo amwe y'akasamutwe yagendaga avuga, ariko bamwe bakavuga yuko ashobora kuba ari kuroha urubyiruko. Mu masaha ya kare rwose yafatiwe i Nyamirambo, ahita atambikanwa byihuse, faster faster, ajyanwa kuri RIB. Ubu ngubu akaba yamaze gutabwa muri yombi Jackie. Jackie nyuma yo gufata impeta akajugunya muri toilette, agaharabika, akanajujubya umugabo wiswe we, ariko uyu mugabo benshi bari kwita ihabara, na nyuma y'uburyo yinjiye muri showbiz industry yambara ubusa, yabunuje, abantu bose bakabona, akavuga yuko adasanzwe. Uyu Jackie neza neza kwihangana byaranze, n'abajyanama be babuze ikintu bamugira neza neza ngo nka daddy w'akamaro. Kuri ubu nta kintu yigeze atangaza kugira ngo ahindure Jackie, amukure mu murongo mubi cyane utukura, amushyire mu murongo muzima, sibye kumwataka akamwogeza na ndetse na Dumba nawe akaba yahawe gasopo imwe y'akasamutwe kugira ngo uyu Jackie bamureke akomeze abwahagirane wenyine. Nubwo Jackie kumva byari bikomeje kwanga, imiburo ari myinshi, hasigaje action kugira ngo bamushyire muri RIB nawe agire utuntu asobanura akurikiranwaho. Nyuma yo kugezwa muri RIB hapimwa n'utundi tuntu tugiye dutandukanye, ngo basanga yajujubije itabi ry'urumogi yarinyweye, ryaranamusagutse, ryamugeze ku bwonko, ngo burya asimbuka avuga amagambo y'akasamutwe nta na kimwe atinya kuvuga, ngo burya aba yiyushye ibitabi. Uyu Jackie rero, Jackie w'indangamirwa, ibye bikomeje kuba agatereranzamba, dore yuko ashobora kuzaba ngafata ku mavuta agaheramo. So guys, nk'uko bisanzwe twayumvaga tutarayemeza neza, ariko yaje kugera muri update neza, tumara kumenya yuko Jackie yafatiwe ahantu bita i Nyamirambo, akaba yahise atambikanwa byihuse mu firirizo. Ubu ngubu umuntu bita Jackie ari kubarizwa mu maboko ataraye na ndetse ngo akigerayo bwa mbere na mbere yabanjwe gupima ikintu bita urumogi. Akimara gupimwa urumogi ngo basanga dose zabaye nyinshi. Jackie ngo yanyweye dose nyinshi cyane. Ubwo urumva rero Jackie n'amagambo yagiye avuga n'uburyo bamuburiye kenshi akinangira, ashobora guhura n'ibibazo bikomeye cyane, harimo kuba yamera nka Fata ku Mavuta, dore ko Fata ku Mavuta nawe azira amagambo nk'ayo ngayo, kandi ikindi akazira itabi. Wa mugani wavuga amagambo nk'ariya utanyweye itabi? So bantu banjye rero, mukore subscribe kugira ngo mujye mureba utuntu mbatamo buri munsi twa danger.